yesi ashimwe uramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe ukubera umunsi mwiza tuba tuvanga ngo ni umunsi wawe kugira ngo umenye ngo ni uwawe ni uwanjye imana yandemeye ariko kandi ni uwawe ntabwo uri nk'izamurongo ntabwo umunsi wawe ari wo gupfa gutambutsa gusa uri uw'agaciro mu bwami bw'imana kandi imana ifite imigambi ku buzima bwawe hari icyo rero ikutegereje niyo mpamvu ukwiriye kugwiza imbaraga z'umwuka kugira ngo imigambi y'imana yose yari yagennye ko izasohozwa nawe yose hatagurijemo n'umwe bizasozwa mu minsi min kuko tuzava muri iyo mubiri hari umunsi tuzajya kubana n'imana tutagigarutse kugira ibyo dutunganya ku isi tutagikarutse kugirira umumaro ubwami bw'imana cyangwa abo imana yashyize bugufi bwacu turimo turasoma urwanduzi bwa hezekiyeli ku gice cyaho cya cumi na kane maze bamwe bo mu bakuru ba isiraheli bazaho undi banyicara imbere ni uku ijambo ry'uwiteka rinzahuriti “Mwana w'umuntu abo bantu bazanye ibigirwamana byabo bakabigira no mu mitima kandi kibi kibagusha bagishyize imbere yabo mbese birakwiriye ko bariya bagira icyo bampanuza Nuko rero uvugane nabo uti uko ni kumwe n'uwiteka avuga ngo umuntu wese wo mu nzu ya isiraheli uzanye ibigirwamana ibigirwamanabye akabigira no mu mutima kandi ikibi kimugusha akagishyira imbere ye agasanga umuhanuzi igihe uwiteka nzamusubiza muri byo nkurikije umubare bye kugira ngo abinzu ya isiraheli bafatane ibiri mu mitima yabo kuko bose banyimuye babitewe n'ibigirwamana byabo biratangaje teereza kuba uri umuhanuzi wimana uvugaa 'imana abantu bakaza kbize ahaka umenyainzia z'uwitek amaaa kuayo yawiye eeiambaa zg imana iramubwiye go aba bantu baje kumanuza mu bykur nii bwekumanuza bafite ibigirwamanabashyize imbere yabo uretse o kubigiabifite o mu mitimay barabyimitse ngo nurange witeka ubutumwa nzaba nzaba ubutumwa bujyanye n'umubare w'ibigirwamananaga n'uburyo bashyize kurengewe imana imana itugirire ubuntu bisaba kwiyemeza kubaho ku bwa kirisito gutinya gukomeza kuvuga icyimana yavuze kuko biragora kuba wacyaha wo gucyahwa ntago ari ikintu cyoroshye bisaba kwiyemeza kuvuga ku bwa kirisito ngo nuko ubwire abinzu ya isiraheli uti uko ko umwami w'iteka avuga ngo nimugaruke mwimure ibigirwamana byanyu, mukure amaso yanyu kubizira byanyu byose kuko umuntu wese wo munzu ya isiraheli cyangwa umushyitsi uzindukiye muri bo akanyimura akazana n'ibigirwamana bye akabigira no mu mutima we kandi agashyira ikibi kimugusha imbere ye agasanga umuhanuzi ngo amumpanurize ngo uwiteka n'inge uzamwisubiza kandi amaso yanjye nzayahoza kuri uwo muntu mugire igitangaza n'icyitegererezo n'iciro ry'umugani kandi nzamuca mu bwoko bwanjye namwe muzamenya y'uko ntiwiteka tekereza ko igihe cyose dufite ibindi bintu twimitse mu mitima yacu igihe yesu atari umwami w'ubugingo bwacu ubuhano zidukwiriye guhabwa ni bwo kwihananubwo guhindukirira imana ni bwo kwemera yesu akatubera umwami n'umukiza kuba wabwirwa ibyiza ariko ubugingo bwawe burimbuka kiba rwose kirimo ikinyoma cya satanibirashoboka ko umuntu yabwira umuntu imana izakugirira neza ariko yikwibagirwa kumubwira ngo ihane kandi abibona rwose ko ubuzima bw'uwo muntu butari mu biganza bya kirisito ngo umuhano uzi nta akagira ijambo avuga ngo iyo witeka ningo uzaba umwishukiye kandi nzamuramburiraho ukuboko kwanjye muri bure ave mu bwoko bwange isiraheli nabo bazajyana n'ibibi byabo ibibi by'umuhanuzi bizahwana n'ibibi by'umumpanuriza kugira ngo inzu ya isiraheli itazongera kunyoba ngo inyimure cyangwa ngo yongere yiyanduze ibicumuro byabo byose ahubwo babe ubwoko bwange nanjye mbe imana yabo ko umwami witeka avuga uyu murongo wa cyenda n'indi mirongo yenda kuvuga nkayo yo byagenda gutera urujijo ngo njye uwiteka nijye uzaba umwishuki ese imana irashukana nabwo imana ishukana aha ni handi abantu bajya bibaza ngo ese imana ko ariyo yanangiye umutima wa farawo mu ntangiriro si uko biba bimeze ariko hari icyerekezo imitima yacu ibifite nk'uko abantu bamwe basangaga yesu baje kumutega imitego mu byo avuga mu yandi magambo ntibazanwe no kumva ijambo bya yesu nta nubwo baje kumva ngo bahinduke ahubwo baje bafite icyerekezo runaka gihabanye n'ibyo imana ishaka niyo mpamvu yesu yabwiraga bamwe bafite umutima wo gushaka kumva agasa nk'ababwiriye mu bwiro kubera iki abandi baje ariko ntibazanywe no kumva ntabwo ahangaha imana igamije gushuka ariko umuntu yazanywe afite umutima wamaze guhengama yiyemeje gutera imana umugongo imana rero izemera n'ubundi atwarwe n'ibinyoma bye atwarwe n'ubuyobe bwe kubera iki umutima wewe unangiye kuva kare umutima wa faro wonangiye kuva kare niyo mpamvu imana noneho yemeye kunangirwa kugira ngo imwerekanireho imbaraga zayo noneho abandi bantu bo muri gikuta badafite umutima nk'uwafarawo ahariho bazahindukire bamenye imana z’Imana ziratangaje hari izo rimwe na rimwe tudasingira ariko ntabwo bihindura kamere yayo yuzuyemo urukundo yuzuyemo kwera no gukiranuka birenze uko twabimenya dukomeje ku murongo wa cumi na kabiri ngo maze ijambo ry'uwiteka rinzaho riti mwana w'umuntu igihugu nikinkorera icyaha kigacumura nanjye nkakiramburaho ukuboko kwanjye ngakuraho urushingikirizo rw'umutsima maze nkagiteza inzara agisembamo abantu n'amatungo naho cyaba kirimo abo bantu batatu nowa daniel na Yobu gukiranuka kwabo kwakiza ubwabo bugingo gusa niko mwamawiteka avuga iyo nteje igihugu inyamaswa zikacyangiza kigahinduka amatungo inyamaswa ko hari ugicamo naho cyaba kirimo abo bantu batatu ndirahiye ko batagira icyo barokora ari abahungu cyangwa ari abakobwa nibo barokoka bonyine ariko gihugu cyaba umusaka niko umwami w'iteka avuga cyangwa se icyo gihugu ngiteje inkota tiwankotawe nya mugihugu kugirango nsembeho abantu n'amatungo naho cyaba kirimo abo bantu batatu ndirahiye ko batagira iyo barokora ari abahungu cyangwa abakobwa ubwao bonyine nibo barokoka ndimo numvamo cyangwa adakuramo amasomo nk'abiri muri iki cyanditswe bigaragara ko uruhare rwacu nubwo abantu batwingingira nubwo abantu badusengera ariko uruhare rwacu mu kwemerera imana ni urwacu hari igihe umuntu ashobora kuba avuga ngo njye mama usengera njye pasiteri wanjye aransingira njye njyira umwinginzi yongeye gukora ikintu nk'iki mbana mubwiye ariko imitima yacu niyo idakurikira imana nubwo twagira abingingizi beza batwingingira ka jana hari igihe bitadukiza niyo mpamvu imana yaduhaye kwese umutima n'amahitamo buri muntu wese afite amahitamo ushobora kuyakoresha ukemerera imana ushobora no kuyakoresha ugahakana ibiz'imana ishaka ariko irindi somo nkuramo ni ubucuti buhambaye imana ishobora kugirana n'abantu ku buryo imana yakomeza ikabagira ikimeze nka referanse abantu imana yibukana nyuma y'igihe batakiriho irimo iravuga aba bagabo noa daniel nayobu abantu babanye n'imana abantu bihanganye abantu babaye abizerwa mu gihe cyari gikomeye Birashoboka kuba umuntu yagerana ubucuti burambye n'imana imana ikamugira ikimeze nka referanse na nyuma y'ibihe atakiriho niyo mpamvu ubuzima bwacu uko tubanye n'imana bifite inyungu nziza kuri generasiyo yacu kuba dukomokaho kubo tubana kubo tugendana biragukwiriye ko wadeveropa cyangwa kwagura ubucuti ufitanye n'imana yawe dukomeje umurongo wa makumyabiri na kabiri ariko dore hazasigara abarokotse bazayisohorwamo abahungu n'abakobwa dore bazabasanga namwe muzabona ingeso zabo n'imirimo yabo mushyira agahinda k'ibi byose nzabanateye i rusare nuko bazabahumuriza ubwo muzabona ingeso zabo n'imirimo yabo nibwo muzamenya ko ibyo nayikoreye byose ntabikoreye ubusa ni kumwe mu witeka avuga nubwo hazabaho gutsembwa hakabaho ibyago ariko hari ubwoko hari itsinda hari abantu bazasohokamo abo bantu bazitegereza ubuzima bwabo bakongera bagashima imana ni abantu bazaba bomatanye n'imana ni abantu batandujwe n'ibibi byose birimo gukorerwa muri iki gihugu imana igushyire muri abo bantu iguha imbaraga zo kuba mu itsinda rimeze nk'uku nguku isi zahora yanduye kuko mu gihe cya kera bateye imana umugongo icyo gihe duhagazemo ni nacyo gihe kizakomeza kugeza igihe itorero rizazamurwa abakora nabi abagomba bazakomeza kugwiza ariko ndakwifuriza kuba mu bantu nk'abangaba ngo abantu abantu bazareba bakongera bagahumurizwa bakavuga ngo imana ishimwe ko hari hari abantu barokotse abantu batiyanduza abantu bakomeza kubana n'imana yabo nubwo byasaga nk'ibikomeye mpande igomba umugisha urakoze kuba mu ijambo ry'imana ugira umunsi mwiza